Aya ni amavuta atukuza uruhu, ntabwo byemewe. Ibi ntibyemewe. Aya ni amavuta atukuza uruhu, ntabwo byemewe. Ibi ntibyemewe. Aya ni amavuta atemewe ku isoko, muyafotore neza. Iyo ureba nk'iki ngiki, ukareba uko baba babipackaginze, ushobora gukeka ko ari original, ariko aya ni amavuta atemewe ku isoko ry'u Rwanda. N'aya yose mubona, n'aya masabune. Aya ni amasabune. Heineken bashyizemo ikintu kimeze gitya, agacupa ka Heineken. Ni imyanda yose bagiye bararuza, ibintu byose bagenda bararuza bagashyiramo. Uyu we rero rwose ntahitamo icupa, afata icupa ryose bakuye mu iyarara hose, akazana bagapakira.